Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV utaha mu gihe gitaha mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kureba ijambo ry'Imana hano muri Luka reka tubanze dusenge mu izina rya Yesu Mwami wacu Yesu turagushimye cyane ko duhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe n'umugisha udasanzwe kuko kumva ijambo ryawe biruta kumva ibindi byose tubasha kumva tuguhaye ikaze mu mitima yacu tuguhaye ikaze hirya no hino ku isi abazumva ijambo ryawe mwami wacu kugira ngo imitima izaryakire kandi ifite ubwuzu bwo kuryakira kugira ngo ribafashe mu rugendo turimo tujya mu ijuru hano mu rusengero naho ndasabye mwami kugira ngo bari kuryumva twese dufashwe naryo kandi utuganirize ugere ku ntego ushaka kugeraho kuko ni intego nziza kuri twese ryambaje mu izina rya Yesu amen dusome ijambo ry'Imana tubona hano muri Luka ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 22 umurongo wa 54 kugeza 5 gusa ni mirongo ibiri gusa umutwe w'amagambo uravuga ngo Petero yihakana Yesu baramufata baramujyana bamushyira mu nzu y'umutambyi mukuru ariko Petero amukurikira arenga ahinguka nuko bamaze gucana umuriro mu rugo hagati baricara Petero nawe ari yicara hagati yabo Petero nawe yicara hagati yabo nanone reka mbere yo gusobanura nifashije ijambo mbona muri Zaburi igice cya 100 havuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakubanyi iri jambo ni ijambo uyu munsi Imana impaye tugatugira uburangare kenshi tukaboneka mu myanya cyangwa se mu mwanya tutagomba kuba turimo kandi bikatuviramo ikibazo gikomeye cyane cyo kuba twagwa mu makosa no mu byaha tutateganyije abantu ni beza ariko tugomba kumenya uburyo tubyitwaramo neza hamwe na hamwe ntidufatanye n'abantu mu bikorwa bimwe na bimwe cyangwa se ngo tuboneke hamwe nabo kuko hari igihe bishobora kuba intandaro yo kuba twagwa mu byaha aha ngaha ubundi byatangiye neza byatangiye Petero akurikira Yesu ubwo abandi bigishwa ba Yesu bari bahunze Petero yagize ubutwari bwo gukurikira Yesu rwose avuga ati ntabwo ushobora gutererana umwami wanjye ngo bamujyane ahantu haza hariho ngo bagende bamukore ibyo bashaka byose ntakurikiye ibi bintu ndebe nubwo nta bushobozi mfite nubwo nta cyo nabikoraho yenda ariko ntabwo nareka Yesu ngo bamujyane rwose bamujyane aho bishakiye bamukoresha ibyo bishakiye bibi ko ndi kubibona Petero afata umwanzuro wo gukurikira Yesu aho ni heza kugeza aho ngaho ariko yaguye mu mutego ari nawo tubonye nonaha bari bacanye umuriro nuvuga ko hari nijoro kandi hanakonje birumvikana nuko ngo bacane umuriro noneho Petero nawe baragenda yicara hagati y'abo bantu bari mu koto umuriro ikibazo cyavukiye aha ngaha
mukwicara n'abantu akajya hagati yabo akicarana nabo niho byamuviriyemo yuko bamwe muri bo bafashe gahunda yo kushaka kumenya uyu muntu ninde burya nubwo wakwivanga n'abantu burya dufite ukuntu dusa ntabwo ushaka kujya mu bantu abantu babasha kukumenya burya kuko umwe yavuze ati uyu nguyu turabona asa na Yesu undi akavuga ati uyu muntu ndumva avuga nka ba bandi bigishwa ba Yesu undi akavuga ati iyi mvugo ye rwose iragaragaza ko uyu muntu ari umwe muri ba bandi ba Yesu bigeze baramuvumbura rwose baravuga ati uyu muntu atwicayemo ariko ntabwo ari umwe muri twe ahubwo n'umwe muri ba bandi watuyobeyemo noneho havuga ikibazo cy'uko umwe yatangiye kumubaza no kumushinja no kuvuga uwo ari we ntabwo ngiye kuvuga yenda ukuntu byagenze Petero akihakana Yesu ahubwo ndashaka kuvuga kwicarana n'abantu abo ari bo bose bikwiye kuba ikintu dukwiye gutekerezaho kuko bishaka kutuviramo intandaro yo kuba twagwa mu makosa Petero yicarana n'abandi kuko tumuri ubwabyo nta cyaha kirimo kuko hari impamvu yo kuhuta ntihabonaga hari nijoro cyangwa se hari hanakonje ariko ikibazo yicaranye n'abandi yicaranye nande ahantu hagwe gutekereza inshuti zawe ni inshuti zimeze gute ubundi kubana n'abantu bose amahoro ni byiza kudahemukira abantu ni byiza kugira neza ni byiza ariko dukwiye kumenya abo twicaranye nabo abo tubana nabo igihe kirekire ni bantu ki amagurupe turimo ni amagurupe y'abantu bameze bate ibiganiro tuganira n'abantu turi kumwe cyangwa se abenshi baba bahuriyeho mu bo turi kumwe ni ibiganiro biganisha hehe ibikorwa by'abantu tubana nabo tw'inshuti zacu ni ibikorwa bimeze gute abantu turi kumwe bakunda kureba ibiki abantu turi kumwe bakunda kumva ibiki abantu agakunga undimo n'agakunga kagira imigambi imeze gute mujye mubaza mugenzure amatsinda y'abantu mujyamo kugira ngo muhitemo neza abo mwicarana nabo hano muri Zaburi ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntagaragaye mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanyi urumva ko hahirwa umuntu ugira amakenga yo kumenya abantu agomba kubana nabo aba ari bo ntabwo mvuze ngo mwe kugira inshuti ntabwo icyo nigishije sivuze ngo ntuzajye mu magurupe aya n'aya ntabwo ibyo mvuze ahubwo banza ugenzure abo bantu ugiyemo abo bantu ugiye gukorana nabo imishinga abo bantu mugiye gufatanya ibikorwa ibi n'ibi aba bantu mugiye kubona igihe kirekire mu buzima bwawe aba bantu mugiye gufatanya gahunda z'igihe kirekire mu buzima bwawe aba bantu mugiye gusengana bizera gute basenga gute bemera Yesu cyangwa bamwemera abantu ugomba kubana nabo n'abantu ugomba kubanza kugenzura ukavuga utaba abantu ndabona bazafashiriza ubugingo bazafasha mu rugendo njya mu ijuru bazatuma ngira inkomezi mu byo nemeye byo gukizwa n'urusanga abantu bakuganisha heza uzemere rwose korana nabo ariko n'urusanga abantu nubona abantu bakemanga abantu ntibemera Yesu abantu barwanya ibintu by'Imana abantu ni abantu bakunda kuvuga ibintu bipfuye aba ni abantu b'abagambanyi abantu ni abantu bakunda kwangana abantu ni abantu bagira amacakubiri abantu bameze batyo bose ujye birinda kugira agakungu nabo jya ubasuhuza
hari byo mwafatanye rwose bibisanzwe by'ubuzima mwakorana ku kazi mwakwigana mwacuruzanya ariko ntabwo no gutinana nabo mu buzima bwawe uyu munsi Imana impaye ijambo rivuga ngo genzura abantu ubona ugiye gutindana nabo mu buzima bwawe abantu ubona ugiye kumarana nabo ugiye kirekire mu buzima bwawe abantu ubona ko hari bigiye kubahuza y'igihe kirekire mu buzima bwawe genzura mbere y'igihe nusanga batazagufashiriza ubugingo nusanga abantu bazatuma ahubwo ugwa ukava mu gakiza nusanga abantu bazatuma ugwa mu makosa aya n'aya ufata icyemezo cyo kudafatanya nabo fatanya n'abantu bazagufashiriza ubugingo fatanya n'abantu batazakugusha mu makosa fatanya n'abantu bona batazakugusha mu byaha fatanya n'abantu bona bazagira akamaro mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe muri isi hari byinshi biduhuza n'abantu muri isi hari biduhuza n'abantu batandukanye kuko ubuzima busaba ibintu byinshi kuko turacyari mu isi ariko genzura mbere y'igihe urebe niba nta ngorane iryo tsinda ry'abantu ugiye kwinjiramo rizaguteza ku bijyanye n'ubugingo ahanini ufate umwanzuro w'ubudafatanya nabo ijambo ry'Imana riratubwira ngo mwikwifatanya nabo ijambo ry'Imana ngo mwitandukanye nabo sortez du milieu de niba ubona ari abantu bafite imyizerere yakuvana kuri Yesu wifatanya nabo niba ubona ari abantu bazatumugwa mu byaha wifatanya nabo niba ari abantu bafite imigambi mibi wifatanya nabo ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicare n'abakobanyi hahirwe umuntu ugira amakenga hahirwe umuntu umenya guhitamo abo bagomba kubana igihe kirekire abo muzahura gutya mugasuhuzanya ni benshi muzakorana imishinga imwe n'imwe ni benshi ariko abantu muzatindana mu buzima bwawe abo bantu ubanza ugenzure ko batazaba ikibazo ku bugingo bwawe ndetse no ku buzima bwawe tujye gusenga Imana mugire amakenga y'amagurupe y'abantu mubana nabo mugire amakenga yo guhitamo icyiciro cy'abantu ugiye gukorana nacyo igihe kirekire kuko bashobora kubera imbogamizi mu gakiza kawe bashobora gukurura n'ibyago ku buzima bwawe mumenye guhitamo neza inshuti zanyu mubane n'abantu bose amahoro ariko abo bagomba kugirana gahunda ndende ku buzima bwanyu mujye mushishoza kugira ngo batazabera umutego mukagwa mu byaha ahangaha Petero yatoto uyu muriro hamwe n'aba bantu ntabwo baraguye mu cyaha cyo kwihakana Yesu ariko kubera ko yari mu bantu batemera Yesu ndetse bamurwanya ndetse banamugambaniye noneho bituma imbaraga zabo zimuganza agira ubwoba yihakana Yesu yihakana abigishwa be yihakana n'ibyo yemeje yatinya abantu kuko ari mu gipindi cy'abantu badakunda Yesu kandi mu by'ukuri bashaka kumugirira nabi wahitamo kwihakana Yesu kugira ngo abone ko yakiza ubuzima bwe bene data iri jambo ridufashe kugira ngo tubashe kumenya aho dutinda abantu dutindana nabo tumenye abari bo ibyiciro by'abantu dushaka kubana nabo tumenye ibyo ari byo tugire amakenga mbere y'igihe kuko babagezemo akenshi kugira ngo ubivanemo biba bigoranye ariko iyo ugeze amakenga ukabona ko abantu bakubera imbogamizi ku gakiza kawe ukamenya ko abantu bakubera imbogamizi no ku buzima bwawe wijyayo wifatanye nabo nta cyaha kirimo kudafatanya n'abantu ubona bakugusha bakubera imbogamizi ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe nta cyaha kirimo abantu bose mushobora kubana amahoro ariko ntuzagire na gakungu n'abantu
bakubera imbogamizi ugekeza kawe no ku buzima bwawe. Mwami Yesu ni ijambo ryawe ni ijambo twereka yuko tukwiye kugira amakenga kugira ngo duhitemo inshuti tugomba kubana nazo, kugira ngo duhitemo ibyiciro by'abantu ushobora kubana nabyo. Abantu bose tubana amahoro, ariko abo tugomba kugirana igihe kirekire tubanye nabo, abo bantu mwami duhe kumenya neza abari bo, tubimenye mbere kugira ngo tubahitemo cyangwa twe kubahitamo bitewe n'uko bashobora kutubera beza cyangwa babi, maze duhitemo neza, duhitemo abatuma tuguma kuri wowe Yesu, kandi tukagira n'ubuzima bwiza kuri iyi si. Byamanje mu izina rya Yesu, amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.